Por Kagame, oye. Por Kagame, oye. Si un pase. Murakoze nyakubahwa chairman umuryango wacu FPR Inkotanyi. Amazina yanjye nitwa Ingabire Butera Jeanne, ariko abenshi bakaba banzi nka Butera Knowless. Ndi umuririmbyi cyangwa se umuhanzi, niwo mwuga wanjye. Nyakubahwa chairman, kubona aho umuntu ahera naho asoreza avuga ibigwi byanyu, avuga ibyo mwadukoreye nk'abanyarwanda n'abanyarwandakazi, biragoye. Ntaho wahera, ntaho wasoreza. Ariko njye ndibuka nyuma y'uko muhagarika Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994, haba ku muryango wa papa n'uwa mama, nasigaranye n'abantu batatu. Hanyuma ariko nta gihe cyaciyemo, babiri nabo baragenda. Muri abo babiri hari harimo na mama wanjye, nsigarana n'umuntu umwe. Noneho uwo muntu umwe nawe yari mutoya, ubundi yari akenewe nawe kuba yabona umuntu umurera, ariko afata inshingano zo kurera akana yari asigaranye ariko njyewe. Tuba mu kazu gato cyane. Icyatumye ntura mu Bugesera nkaturana namwe byari ugusubiza ikintu numvise kuva kera gituruka ahantu habiri, hano mu Rwanda ubwaho ariko no mu baturanyi. Yavuze ngo ni Umugesera, babaga bavuze iki? Ariko ni Umugesera ni nk'igitutsi. Ariko igitutsi kijyanye n'uko natwe twitukaga, kuko aha mu Bugesera mu mateka yavuzwe uko hari hateye bahakiraga abantu ngo bajye kugwayo, ntabwo hari ahantu ho kuba. Banza ngo aha harabaye na za tsetse zikarya abantu bakarwara bagapfa. Hari abantu rero mu Rwanda bari bagenewe kuba mu Bugesera ngo bicwe n'indwara ya tsetse. Icyatumye mpatura ni iki rero, cyangwa icyatumye hubakwa ibi mwahoze muvuga mwumva byubakwa n'ibindi biracyaza? Impamvu yari ukuvuga ngo mu Rwanda hose nta hantu ho gucira abantu ngo bajye gushirirayo. Nta n'abantu abo ari bo bose mu Rwanda, uwo ari we wese, ntawe ugenewe kurimburwa ngo abuzwe ubuzima bwe. Nta n'umwe. Rero njye naravuze ngo hariya ahantu hagombaga kurimbura abantu, reka ngende mpage nk'ikimenyetso cyo kubihakana, cyo kubihakanya, cyo kubirwanya. Ari hagati yacu tubane neza, ari hagati yacu n'abaturanyi tubane neza, hanyuma twe kwikorera ibyacu bitureba. Dukore ibyacu by'amajyambere. Ari Umunyabugesera
aruturuka mu kandi karere k'iki gihugu cyacu bagira ubuzima bumwe bagira amajyambere amwe bagira umutekano umwe twese nk'abanyarwanda tube kimwe dutere imbere sibyo hanyuma rero twebwe yewe n'urungano rwanjye abo tungana abo myaka nk'iyanjye hari abo nduta banyegereye ari abanduta nanjye ngenda negera twagize amahirwe hari igihe twagize amahirwe igihe twagize amahirwe yo kuba FPR FPR inkotanyi FPR ntabwo ari ziriya nyuguti eshatu gusa FPR ni politiki n'uburyo bwo gutekereza n'uburyo bwo kubaho n'uburyo bw'imikorere ijyanye n'ukuntu abantu bakwiye kubaho ijyanye n'ukuntu bakwiye gutera imbere tukagana aho abandi bageze kera tukabageraho ndetse byaba bishoboka tukabanyuraho ibyo rero ntabwo twabipfusha ubusa cyane ndabibwira mwebwe urubyiruko mwe mu kibyiruka bato twifuza kubarera muri iyo politiki ya FPR yo gukotana gukotanira umutekano n'amajyambere y'igihugu cyacu ariko mujye mwibaza umuntu n'inkundi haba hano mu Rwanda haba mu baturanyi haba i Burayi mahanga akiza ateye imbere cyane buriya bageze kuri byinshi ariko ntabwo baragera ku kurema umuntu kuko ntibyashoboka niyo mpamvu rero twebwe tunababwira kandi niko mukwiriye kumera mwebwe urubyiruko rwa FPR rw'abanyarwanda bubu ukwiye gutinyuka mwebwe mukareba umuntu mu maso mukamubwira ko atari Imana yanyu ntabwo ari bo Mana rwose iyo niyo ngiro niyo ntego niyo politiki ya FPR niyo politiki y'inkotanyi gukotana murabizi mugomba gukotana nibwo mugera ku buzima mwifuza kugeraho nta muntu uzaza ngo adutobangire ibyo twubaka ntabwo azabyishimira ikizamuha hari n'abariya rero bakoresha bamwe bake cyane muri twe bakabagira ibitangaza baka barabashuka
buriya bazarinda basaza bashiremo umwuka ntacyo bagezeho ari igikoresho gusa twe rero turebe igihugu cyacu twirebe turebane tumenyane tumenye ko ibyiza bibaye kuri umwe bikwiye kugera no ku wundi bikwiye kugera kuri twese bikwiye kugera ku gihugu cyose bityo tugatera imbere iby'abandi tukaberekera ba nyirabyo usibye kubana nabo neza gukorana nabo neza guhana amahoro ariko iyo ushaka amahoro witegura no kuyarinda twe rero twiteguye kuyarinda nimwe duheraho kandi turangije iby'umutekano igikurikiraho cyangombwa ni politiki nziza itagira uwisiga inyuma mu gikorwa gikuru dushyira imbere cy'amajyambere amajyambere murabe bumva gutera imbere abantu ntibahore baganya umuhanda baganya amashuri baganya ubuzima ibintu bitanga ubuzima baganya ifunguro ukaba umuryango ukagira abana urimo umugore n'umugabo ugasanga baragorobye bifashe ku itama ntibafite aho ribuvane ikiri bubatunge ntabwo ibyo bikwiriye kuba amateka yahise dusiga inyuma mu gihugu cyacu sibyo iyo rero niyo nzira turimo ntabwo dutangiye uyu munsi ntabwo dutangiye ubu icyo turimo ubu ngubu kiraganisha mu bikorwa by'itariki 15 z'uku kwezi mu minsi mike iri imbere bayivuze 9 kugira ngo mu buryo bwa demokarasi nk'abanyarwanda twongere duhitemo uko dukomeza iyo nzira iyo nimuzatorage muzamutoye FPR ubwo nyine nanjye nzaba ndimo kuko maze rero jyewe ndige kubera mwe namwe muzabe mwe kubera jye hanyuma rero urumva ko ibintu ari magirirane n'icyo gihango nyine kandi dufitanye igihango twese hamwe nuko tugeraho tukivanamo intarige imbere y'izindi sibyo
nibyo cyane rero wavuga ibyacu wavuga amateka avuga aho tuvuye aho byo tunyuzemo aho tugeze aho tujya ibyo nyarango musanzwe mubyumva nta nubwo twabivuga muri aya masaha ngo tubirangize gusa nagira ngo ndangize nongera kubashimira cyane rwose ndayakiye ni byiza ko turangirije kuri izo ntare z'inkotanyi ndagira ngo mbashimire ko mwaje ko twahuye mbabwire ko nishimye hanyuma bizahora bityo kandi igihe kirekire mwakoze cyane mutahe neza mwakoze cyane mugira amahoro y'Imana